Ndabasuhuje bene data muraho ni Pastor Kubwimana Joel urera umurimo w'Imana muri Harvest Bible Fellowship Rwanda i Rubavu. Nishimiye uyu mwanya kuganira namwe. Mbere yuko tuganira ku kibazo tugiye kwibaza, reka dusenge Imana. Turagushimye kuri Imana nziza kandi dukunda. Uyu ni umwanya mwiza kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe, reka uzubane natwe. Abakurikira ubutumwa bafashwe kandi basobanukirwe kugira ngo tumenye iminsi turimo, tudatembanwa n'imyigishirize n'ubuhanuzi bw'ibinyoma, ahubwo tuguhanga amaso tuguhesha icyubahiro n'iteka ryose. Urakoze, amen. Ikibazo twibaza uyu munsi ni ikibazo gihuye n'ibihe turimo. Turi mu bihe aho ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, uburyo bwinshi cyane mu nsengero hirya no hino, ahantu hatandukanye, sengera ahitwa mu butayu, nubwo nta butayu tugera mu Rwanda, abibabaza bakajya mu migezi nahe hose wasanga aho hose huzuye abahanuzi. Ubuhanuzi buri gukurura abantu cyane. Ariko se nabwirwa n'iki ko ubuhanuzi buvuye ku Mana? Kuva muri Bibiliya mu isezerano rya kera kugera mu isezerano rishya, dusanga ko abahanuzi b'ibinyoma bahoze ari benshi. Mu gihe cya Ahabu wasanga abahanuzi ari benshi bahanura ibinyoma, ariko ari umuvuga ukuri. Yewe mu gihe cya Eliya, ubwo abantu bari baraheze mu rungabangabo, wasangaga abahanuzi ba Bayali n'Abashera bagera muri 850, ariko Eliya ari umwe ahagaze ku ruhande rw'Imana. None twebwe natwe muri iki gihe hirya no hino wumva abantu bose ngo mfite ubutumwa, Imana yakunyeretse, Imana yakuntumyeho, Imana yakuvuzeho. Abamwe bari gushaka abagore, ati Imana yanyeretse ko yari umugore wawe, abandi ati Imana yanyeretse ko yari umugabo wawe, abandi ati Imana yanyeretse ko ugiye muri Amerika, abandi tugiye bunaka. Ubuhanuzi bwabaye bwinshi. Kuva na kera na mbere ko Kristo bugera mu Rwanda, abanyarwanda bagiraga guhanura ibyo bitaga kuraguza umutwe, kuraguza inkoko, kuraguza urugimbu n'inzuzi n'ibindi byinshi cyane. Rero ntabwo ari igitangaza yuko n'uyu munsi mu Kristo hari abapfumu, hari abantu bahinduye gusa izina, bakora ubupfumu, baraguza imitwe, baraguza urugimbu, ariko bakabyitirira Imana. Rero bayobya benshi, kubera ko akenshi burya abantu bareba ngo icyo umuhanuzi yavuze cyasohoye, ngo aravuga urujya avuga ngo biraba, ariko bakirengagiza ko na Satani arakora. Bakirengagiza ko kuraguza umutwe bibaho, bakirengagiza ko n'abapfumu bagira imbaraga zo gukora, kandi rimwe na rimwe bakora nabo bigira umusaruro bitanga w'igihe gitoya. Reka turebe ijambo ry'Imana ryo rivuga iki, kuko ikibazo dufite gikomeye cyane uko abantu bita cyane ku kumva gusa ariko ntibagenzure. Mu byo tuganira byose ndagira muzirikane ngo ijambo ry'Imana, Bibiliya, nibwo buhanuzi butavangiye. Niwo munzani upima ubuhanuzi bwose. Uzirikane ikintu, ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiye. Niwo munzani upima ubuhanuzi buhanurwa bwose. Kubera iki? Nta gishya cyahanuwe, kuko ibyahanuwe n'amategeko byose byasohoreye muri Yesu Kristo. Haleluya. Yesu niwo mwuzuro w'ubuhanuzi n'amategeko. Niyo mpamvu nta buhanuzi bushya buriho bundi buzaba, kuko amategeko n'ibyahanwa byose byavugaga Kristo kandi yaraje. Kandi agiye kujya no gushaka ngo ndagenzaga kwa majyani wanyu aho ndi namwe muzabe. Bivuze ngo n'ibyari kuzahanurwa ko bizaba nabyo yasize bivuze. Kandi none igikomeye cyane abantu bajya nabeshya, imperuka irageze. Yesu ubwo yaribwe ngo umunsi nige ntawe ubizi. Bivuze ngo rero iyo umuntu aguhanuriye, iyo umuntu akubwiye, ubundi ijambo ryiza twagombye kuvuga abagiye kugusobanurira iby'Imana yakuvuzeho. Wenda utarwamye utabasobanukirwa, ariko nta kintu Imana yatuvuzeho kitari muri Bibiliya. Byose byarasohoye muri Yesu Kristo. None ni gute twamenya ko ubuhanuzi n'ibyo tubwirwa bivuye ku Mana, ko bihabanye n'ijambo ry'Imana? Reka turi ibintu bice bimwe na rimwe twihuse cyane. Ikintu cya mbere kizakubwira ko ubuhanuzi buvuye ku Mana, ko ibyo umuhanuzi ari kukubwira koko bivuye ku Mana, uzibaze iki kibazo cyangwa uzarebe iki kintu. Ubuhanuzi buvuye ku Mana buhamanya n'ijambo ry'Imana. Ubuhanuzi buvuye ku Mana buhamanya n'ijambo ry'Imana. Bivuze ngo nta buhanuzi buvuye ku Mana buvuguruza ijambo ry'Imana, kuko twabonye ko Bibiliya nibwo buhanuzi bwuzuye. Niyo mpamvu ubuhanuzi bwose buvuye ku Mana buza buhabanye n'icyo Bibiliya ivuga. Iyo ibihanurwa bihabanye n'ijambo ry'Imana, iyo ubuhanuzi, iyo ibyo baguhanuriye bidahuye n'ijambo ry'Imana, aba ari ikimenyetso y'uko uwo muhanuzi ari umuhanuzi w'ibinyoma.
Reka dusome urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 4 rimwe umurongo wa mbere tugeze kuri 6. Turasoma twihuta ariko iyi mirongo wafata umwanya nawe ukayisoma ukayisesengura. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 4 umurongo wa mbere tugeze kwa 6. Bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Iki aba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana. Umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri ni wo wavuye ku Mana, ariko umwuka wose utavuga Yesu utyo ntiwavuye ku Mana, ahubwo ni umwuka wa Antikristo, uwo mwumvise ko uzaza kandi none umaze kugera mu isi. Bana bato muri ab'Imana, kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Abo n'ab'isi, nicyo gituma bavuga iby'isi, ab'isi bakumvira. Abo n'ab'isi, nicyo gituma bavuga iby'isi, ab'isi bakabumvira. Ariko twebwe turi ab'Imana, kandi uzi Imana aratwumvira, naho utari uw'Imana ntatwumvira. Icyo nicyo gitumenyesha umwuka w'ukuri n'umwuka uyobya uwo ari. Haleluya. Aya ni amagambo akomeye ko twakuramo ibintu bibiri cyane. Icya mbere ni uko hari imyuka myinshi, hari umwuka wavuye ku Mana, ariko mu isi harimo n'imyuka itandukanye, harimo n'imyuka abahanuzi, ariko harimo umwuka w'umuntu witwa Antikristo watangiye gukora. Ni umwuka urwanya ibya Kristo. Uyu rero ariyoberanya agakoresha abahanuzi benshi b'ibinyoma. Uyu mwuka wa Antikristo uri gukora mu bahanuzi bagerageza kubwira abantu ibijyanye n'irari ryabo, bagerageza kubwira abantu ibyo bifuza aho kubwira abantu icyo Imana ibashaka. Rero ikintu cya mbere kizakubwira ko ubuhanuzi buvuye ku Mana ni uko ubwo buhanuzi bugomba guhabanya n'ijambo ry'Imana, ni uko ubwo buhanuzi bugomba kuba buvuga Kristo, ni uko ubwo buhanuzi bugomba kuba buhamya Yesu. Ese abo bahanuzi bahanura, abo bakubwira ngo Imana igiye kubwira neza, abakubwira ngo Imana iguhaye viza, abakubwira ngo Imana iguhaye umugabo, ese bakubwira Kristo? Ese bakubwira ko ukeneye Yesu mu buzima bwawe? Ese bakubwira ko ukeneye gukizwa? Ese bakubwira ko ukeneye gukiranuka, cyangwa bakubwira ibyo wifuza? Icya mbere kizakubwira umuhanuzi w'ibinyoma ni uko akubwira ibihabanye n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryaduhaye umukoro umwe gusa. Matayo 28:18-20. Yesu aravuga ngo nuko mugende mu mahanga yose mubwiriza abantu ubutumwa, abizera mubatiza mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'Umwuka wera, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Ese uza kuguhanurira, ese uza kukubwira, akubwira kwitondera byose yavuze, akubwira gusoza inshingano nkuru ariyo guhindura abantu b'abigishwa ba Yesu, cyangwa akubwira ibyo wowe wifuza, cyangwa se akubwira ibyo wararikira? Ubuhanuzi nyakuri buhabanye n'ijambo ry'Imana. Icya kabiri, Yesu yavuze ngo abahanuzi b'ibinyoma tuzabamenyera ku mbuto zabo. Imbuto z'umuhanuzi zerekana ko ibyo ahanura bivuye ku Mana cyangwa bitavuye ku Mana. Imbuto z'umuhanuzi zerekana ko ibyo ahanura bivuye ku Mana cyangwa ko bitavuye ku Mana. Matayo, uza gusoma Matayo 7:15-20, aho hantu naho hari amagambo meza uraza kuhasanga. Matayo 7, kadusome Matayo 7:15 tugeze kuri 20. Mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'intama, ariko imbere ari amasega aryana. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge, cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzabamenyera ku mbuto zabo. Hepfo hari amagambo menshi akomeye cyane kuri 22. Yesu aravuga ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, Mwami, Mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe? 23. Yesu avuga amagambo akomeye. Nibwo nzaberura nti sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Turi mu bihe abantu bakoresha izina rya Yesu bashaka amaramuko. Turi mu gihe abantu biyoberanya bakigira intama kandi ari amasega, bakaza ari abashumba, bakaza ari abahanuzi, bakaza yewe bavuga ko Imana yabahaye ubutumwa biyorobetse, bagira amagambo meza, bagira amagambo aryoshye, yewe rimwe na rimwe bakoresha n'imirongo ya Bibiliya, ngo kuko na Satani agiye yihindura marayika w'umucyo. Ariko Yesu ati tuzabamenyera ku mbuto zabo. Niba utari wakira Kristo umwami n'umukiza, niba nta mbuto z'umwuka. Abagalatiya twereka imbuto
gatanu gisomye kuri 20 ukamanuka turaza kwasoma turebe imbuto zitwereka imbuto z'umwuka n'imbuto za kamere. Imbuto z'umwuka iza mbere ni urukundo. Uzasanga abantu bahanura ibyo bavuga, bahanura urwango. Azabwira ko umwanzi wawe ari umugore wawe, azabwira ko umwanzi wawe ari umuturanyi wawe, bazabwira ko umwanzi wawe ari nyoko kukubyara, bazabwira ko ari ukurogera. Nibyo bahanura. Formule yabo irahari. Bahanura uburozi, bahanura abagizi ba nabi, bahanura urwango. Ariko Yesu we yaje kuvuga urukundo. Aratubwira ngo yewe dukunde bose, cyane cyane yewe dukunde n'abanzi bacu. Ngo n'abatemera Imana ngo barakundana hagati yabo. Ngo nidukundana hagati yacu gusa ntabwo tuzaba dutandukanye nabo. Abahanuzi b'ibinyoma rero uzabamenyera ku mbuto zabo. Icya mbere twakibonye ni uko umuhanuzi naguhanurira ibintu ukabona bihuye n'ijambo ry'Imana, aho uzavivure bati noneho ntuzahite urebe icya kabiri. Icya kabiri ese ko ibi yavuze bihuye n'ijambo ry'Imana, uyu bivuze we yitwara gute? Imbuto ze ni izihe? Abayeho mu buhe buzima? Ni umugabo ukunda umugore we? Ese ni umugore ugandukira umugabo we? Ese hasengera afite izihe mbuto? Afite ubuhamya? Cyangwa nawe ngo njyewe ngo abapasitori ngo byangwa singibijyamo ngo ngiye ngo mfite icyumba. Ese ni wa muntu wagiye agashinga ahantu icyumba afite abantu yabazirikiye mu buhanuzi? Cyangwa ni wa muntu ubwira abantu ngo ijambo ry'Imana ngo ntitukirengagize gutera kwera nk'uko babandi bagiye babigira? Uzasanga bene nabo yaracitse no musanga atakigerayo, abandi bajya gusenga nawe agashinga icyumba agakurura abantu kugira ngo yiyegereze abantu aho kubegereza Imana. Umuhanuzi ukuri yegereza abantu Imana. Umuhanuzi ukuri yubaha abashumba. Umuhanuzi ukuri impano ye yungura itorero. Impano ye ikoreshwa mu murimo w'Imana mu itorero, ikorera mu itorero. Ariko nabwo rero abantu uzasanga urugo rwe rwarahindutse ibitaro, afite umugezi runaka yahinduwe, ugasanga turi mu Rwanda, afite iriba rwose ryanditse rya Yakobo ryo muri Isirayeli, ugasanga afite imisozi runaka yagize ahera. Twebwe twizeye Imana yacu kubera hose icyarimwe, kandi aho turi hose Imana yahindura hera. Nta hantu hera cyane kurenza ahandi uretse umutima w'umuntu gusa niwe Imana ishaka, kandi iyo Imana iri mu mutima wawe wajya hose uri kumwe nayo. Rero icya kabiri kizakubwira umuhanuzi w'ibinyoma ni imbuto ze. Umuhanuzi w'ukuri nawe ni imbuto ze. Umuhanuzi w'ukuri kizavuga ko umuhanuzi wewe ku Imana nuko ubiguhanurira agira imbuto z'umwuka. Reka turebe Abagalatiya 5, twihuse cyane turebe Abagalatiya 5 tubanze turebe ese izo mbuto zo nazibwirwa n'iki, kuko usanga abantu benshi cyane bavuga iby'Imana ariko Yesu yasoje avuga ngo nibwo nzerura mbihakane. Bivuze ngo uyu munsi hari abantu bari gukoresha izina rya Yesu, Yesu atabaza. Icyo cyumve neza, hari abantu bari gukoresha izina rya Yesu bagasengera abantu mu izina rya Yesu bagakira, bakirukana abadayimoni mu izina rya Yesu bakagihenda, ariko Yesu atagize ute? Atabazi, kuko bavuga Yesu ku munwa ariko mu mutima Yesu ntabwo agize ute? Hawurimo. Izina rya Yesu rifite imbaraga, uwari wese yarikoresha. Hari abantu bakoreshwa n'Imana ariko badakorana n'Imana. Imana yakoresha uwari wese, n'ibiti yabikoresha, n'inyoni yabikoresha, ariko abakorana n'Imana ni abakiranuka, kuko Imana agakorana n'abanyabyaha, ariko yakoresha n'umunyabyaha. Ngo igihagarara no ku bitugu by'umupfapfa agahanura. Rero wireba ngo umuntu ngo yakubwiye ngo yirukanye abadayimoni, ngo yasengeye umuntu, ngo yazuye umuntu, ibyo ni ibintu toto cyane. Igikomeye, igitangaza gikomeye ni ukwizera Kristo umwami n'umukiza tukamukiranukira. Ntabwo igitangaza ngo nirukanye abadayimoni nakije abarwayi, ibyo rwose ni ibintu byoroshye cyane, kuko ababikora ibyo Yesu azabihakana. Abyo ngo sinigeze mbamenye. Kuki atabamenye? Ntabwo bigeze bihana, ntabwo bigeze bera imbuto, nta nubwo bigeze bavuga ijambo ry'Imana cyangwa se bakoze ibitangaza. Abo rero nibo bari kuyobya abantu, kuko bari kuvuga ibijyanye n'irari ryabo. Abagalatiya 5 aya magambo aratubwira iki ku bijyanye n'imbuto z'umwuka cyangwa se imbuto za kamere? Reka turebe aya magambo dusanga mu Bagalatiya 5 were kuri 16 avuga ngo imbuto za kamere n'iz'umwuka. Ndavuga ni muyoborwe n'umwuka kuko ariko Abagalatiya 5 somye mere ku murongo wa 16. Ndavuga ni muyoborwe n'umwuka kuko ariko mutazakora ibyo kamere irarikira, kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye. Nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Dore imirimo ya kamere, dore imbuto za kamere ziragaragara n'izi: ni ugusambana, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, ni ugusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya. Shakarongo: ishyari, umujinya, amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi, n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera yuko abakora
ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda ibimeze bityo. Nta mategeko abihana. Ese abo bahanuzi uhura nabo, abo baguhanura kugira ngo Imana yavuze, ngo Imana yakuyanura ubutumwa bw'amanzu urebe, ntabwo ari wangu uza kurema ibice. Ntaza kubwira ngo mwene so n'ukwanga, ntaza kubwira ngo rura rusengero usengeramo nta mwuka w'Imana ubamo. Si babandi baza kubwira ngo va hariya jya hariya, si babandi babwira ngo anga umugabo wawe, si babandi babwira ngo abagabo badahari twabaho, ntabwo tubeshwa n'abagabo. Sabo birirwa bavuga, sabo birirwa ukurikira. Abo ni abahanuzi b'ibinyoma kuko bari kuremamo abantu ibice. Abo ni abahanuzi b'ibinyoma kuko bagira ishyari. Abo ni abahanuzi b'ibinyoma kuko bari kuroga abantu mu magambo yabo. Ariko imbuto z'umwuka z'abahanuzi b'ukuri ni urukundo, ni ukwihangana. Reka mvuge ibyo bintu byonyine. Ese umuntu udabasha kwihanganira ibibazo ari guhura nabyo, kandi ijambo ry'Imana ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Yakobo 1:12, hahirwa uwihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. None umuntu yananiwe kwihanganira ibibazo, yananiwe kwihanganira ibigeragezo bye, atangiye kwishyira hanze, ari gushyira urugo rwe hanze, ari gushyira umugabo we hanze, ari gushyira abana be hanze. Uwo ejo yaza akaguhanura ngo niwe muhanuzi, ngo niwe mukozi w'Imana, ngo ari amavuta y'Imana. Wamaze ukareba ibyo avuga, wamaze ukagenzura imvugo ye, urumva ishyari, urumvamo urugomo, urumvamo uburozi buroga, urumvamo ubusabwe buteye ubwoba. Amagambo bavuga baharabika abagabo babo, baharabika abagore babo, baharabika abana babo. Ntabwo abo ari abahanuzi, ni abanyabinyoma. Ahubwo cyabikoze kubera ko baza bafite izindi mbaraga za Satani, bakigira intama kandi ari amasega. Baraza bakibuka bagakora ibyo bitangaza bimwe na bimwe banakinye bimeze nka teatire, abantu bagashiduka kuko abantu bo bashaka kukururwa n'ibifatika. Ariko twebweho abazi Imana yabo tuzakomera, nitumara kumera dukora iby'ubutwari, kuko igitangaza gikomeye twebwe tugenderaho tureba mu kwakira Kristo umwami n'iki n'umukiza. Icya kabiri kizakubwira umuhanuzi w'ibinyoma ni imbuto ze. Imbuto z'umwuka zirahari, n'imbuto za kamere zirahari. Nubona umuhanuzi afite imbuto z'umwuka uzumva ibyo ari kukubwira, ariko nubona afite imbuto za kamere uzahungire kuri ibyo ari kukubwira, kuko n'uborozi azaba ari kugutamika. Icya gatatu tugiye kuvuga ni ugusohora k'ubuhanuzi. Gutegeka kwa 2:18-22 hatwereka neza ko umuhanuzi n'ahanura cyangwa se navuga ko ibintu avuze bivuye ku Mana, bazategereze n'ibisohora bazamenye ko byavuye ku Mana. Icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane tugomba kureba, ariko kiri mu mutego, kuko Yesu yabisobanura neza muri Matayo 7 yabivuze neza kuri 23 hepfo aravuga ngo bazaza bavuga ngo twahanuraga mu izina ryawe, twakizaga abarwayi, twakoraga ibi, abe ngo sinigeze mbamenye. Umuntu ashobora guhanura ibyanuye bikaba, umuntu ashobora no gukora n'imirimo n'ibitangaza. Niyo mpamvu bya bintu bibiri twavuze mbere ari ingenzi cyane. Manzuro ibyo ari kuvuga bihuye n'ijambo ry'Imana. Ese uri kubivuga ninde? Kuko isoko mbi ntabwo yavamo amazi meza, igiti kibi ntabwo cyakwera imbuto nziza. Ntabwo rero uyu muhanuzi niba ari uw'Imana yavuga ibyiza ngo avuge n'ibibi. Niyo mpamvu rero tuvuga ngo genzura umenye imbuto z'uwo muhanuzi, urebe ijambo ry'Imana niba ari muri we n'ibyo ari kuvuga niba bihuye n'ijambo ry'Imana. Niba atari ibyo umuhungire kure, niba atari ibyo were kubyumva. Ariko niki nacyo cyugira ngo ese ibyo hanura birasohora, ibyo avuga biraba. Umuntu ati Imana yanyeretse ko aba bayobozi bazavaho, Imana yambwiye ko abantu batagomba kongera gutura, Imana yambwiye ko nta muntu uzicwa na korona. Ejo ukabona abantu batangiye kwitaba Imana, ubwo tutishimira ko abantu bitaba Imana, ariko ni umuhanuzi w'ibinyoma, ari kuraguza umutwe, ari kuraguza umutwe. Umuntu aragenda akicara kumva ngo umuyobozi runaka w'itorero ntabwo washyigikiwe, ntabwo yemewe, abantu bari kumuvuga mu mbuga nkoranyambaga cyangwa ku maradiyo, ati Imana yanyeretse ko azavaho. Ntabwo kuba wowe wicaye ukaraguza umutwe ukareba ibiri kuvuga ku maradiyo, ugasoma mu binyamakuru, ukareba komenti z'abantu, warangiza ugakora ikimeze nka nuza nka analize, warangiza ukarabura, ukuntu guteka imitwe. Umuhanuzi w'Imana akoreshwa n'Imana. Ikindi rero icyo ni ibintu bitatu maze kukubwira. Icya mbere ukizirikane nuko umuhanuzi uhanura iby'ukuri avuga ibihabanye n'ijambo ry'Imana, avuga ibihuye n'ijambo ry'Imana. Icya kabiri ni uko umuntu arangwa n'imbuto z'umwuka. Umuntu uhanura ubuhanuzi buvuye ku Mana arangwa n'imbuto z'umwuka. Icya gatatu avuga ibintu bigasohora, kandi ubuhanuzi bwe buba buri specific. Iki cyumve neza, ntabwo ari yanduza ngo avuye ngo hano mu rusengero ngo ndi kubonamo umuntu akekeranya. Oya, niba ari umuntu Imana niwe yatumyeho aragenda. Nusoma mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, nta muhanuzi wakekeranyaga, nta muhanuzi wajya guhanura ngo abanza kubaze ngo harya ngo ufite umugore, ngo harya ngo ngura umugabo, ngo harya ngo umugore wamanza akekeranya, ngo harya ngo ubanye gute n'umugabo wawe. Noneho ubundi ibyo abaragura cyangwa n'abapfumu cyane niko bakoraga.
wajyaga kuraguza ku mupfumu abakuze n'ibitabo twagiye dusoma ugasanga arakubaza ibintu kwanga amenye amakuru yawe. None si abaturanyi mubanye gute? Ukatangira yewe amuturanyi tubanye ukamuha amakuru, wamara kumuha amakuru agakwita kora isesengura amakuru amuhaye, urugero agasanga urumunebwe. Akubwira ati rero impamvu uteza abaturanyi babarakuroga, ujye ujya guhinga batari kureba. Akakubyuza ati saa 9 ujye ujye mu murima uhinge, saa 10 niwe nibaza uhita uva mu gendo kwanga batakubona bakakuroga bakagutsirika. Umuntu akajya byuka mu gicuku akajya guhinga, agahinga kare, akagira ute naho umupfumu yakoze analize arareba asanga urumunebwe, maze ashaka igisubizo cy'ubunebwe bwawe. Arakubwira ati uzakore gutya abantu batakureba. Ibaze nawe guhinga saa 9 kandi uruhinga vuba ngo batakubona, haracyari amafu, ugahinga ugakoresha imbaraga kandi ugakora neza. Ejo wahinze mbere y'abandi, wahinze hakiri amafu, none bajya kuza guhinga ukavamo ugataha ukagera ngo koko iby'umupfumu yakubwiye n'ukuri. Ahubwo we yakoze isesengura amenya kuri umunebwe, aguha igisubizo cy'ubunebwe bwawe. So rero umuhanuzi w'ukuri ntabwo ahabanya n'ijambo ry'Imana, yera imbuto kandi ibyo yavuze birasohora. Icya kane, umuhanuzi ufite ubuhanuzi buri consistency, n'ubuhanuzi buhoraho, nuvuga ngo ni impano. Ibyo rero twabisanga mu Bakorino. Hano turakoramo ibintu bibiri mu Bakorino. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorino ibice 12. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorino ibice 12. Nuvuga ngo yisomye mu rwandiko kuva mu bice 12, 13, 14, Pawulo abari kuvuga ku bintu bijyanye n'impano n'impaka zari ziri mu itorero ry'Ikorino, aho abavugaga izindi ndimi cyane cyane indimi zitamenyekana bumvaga ko ari bafite impano kurenza izindi. Muri iki gice cya 14 Pawulo avuga ikintu gikomeye cyane, abereka ko impano yo guhanura iruta impano yo kuvuga indimi zitamenyekana. Indimi zitamenyekana nabyo ni ikindi kintu tuyoboye gikomeye cyane. Turi mu bihugu cyane cyane bya Afurika aho abantu bavangiwe bitiranye kuvuga mu ndimi zitamenyekana no guhanura. So impano yo guhanura rero ikintu cya kane kizakubwira umuhanuzi ukoreshwa n'Imana nuko aba ari impano yahawe n'Imana, kandi ni Imana nano ikora igihe Imana ishatse, ntabwo ari impano akoresha igihe washakiye. Turi mu gihe umuntu avuga ngo kandi njye nahanura agahanura, ukandi ngo njye nabivuga kandi njye akabivuga. Uwo muntu ubwo buhanuzi ntabwo bwigeze bubaho mu ijambo ry'Imana. Umuhanuzi mu ijambo ry'Imana ba Yeremiya, ba Yesaya, ba Eliya n'abandi abami bashaka kubashaka n'abaturage bakabasanga bati ese nta kimana iri kuvuga, akabiyatereka ajye kuyibaza, akaza bati ntacyo yavuze. Twe turi mu gihe abantu bakina Imana, arakanda ndi Imana ikavuga, agakanda ndi Imana igaceceka, arakanda ndi Imana igakora, agakanda. Iyo ntabwo ariyo Mana twizera twebwe. Icyo ni igikinisho. People are praying, they are just playing God and so praying. Nuvuga ngo abantu bari gukina Imana aho gusenga Imana. We are not here to play God. God is not a play. We are not here to play Him. We are here to praise, to pray. Turi hano ngo dusenge, ntabwo turi hano ngo dukine Imana. Abantu basigaye bakina Imana. Umuntu akavuga ngo Imana igiye kuvuga kandi koko ikavuga, akavuga ngo Imana igiye gukora kandi koko igakora. Iyo ntabwo ariyo Mana. Ntabwo Imana twizera tuyikoresha, ahubwo iradukoresha. Haleluya. Nujya mu iteraniro Imana igutumye ku bantu, ijambo ry'Imana tubwira ko tuvuga muri mibumva. Nicyo Pawulo hano ari kuvuga. Usome kino gice Abakorino ba mbere 14. Reka ngo byumve neza, reka dusome hepfo. Pawulo yavuze ibintu byinshi, arangije atanga ngo gahunda ikwiriye kuba mu materaniro. Gahunda ikwiriye kuba mu materaniro 26. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorino 14:26. Nuko bene data, iyo muteranye bimera biti. Umuntu wese afite indirimbo cyangwa amagambo yo kwigisha cyangwa amagambo ahishuriwe cyangwa ururimi rutamenyekana cyangwa amagambo yo kurusobanura. Nuko rero byose bikorwe kugira ngo abantu bunguke. Niba hariho abavuga ururimi rutamenyekana, umva neza, niba hariho abavuga ururimi rutamenyekana, havuge 2 cyangwa 3 badasaga, kandi bavuge bakurikirana, umwe asobanure. N'abahanuzi nabo bavuge ari 2 cyangwa 3, abandi babigenzure. Abandi bagira uti babigenzure. Reka rero bagabo yasubira mu yuko. Niba hari abavuga ururimi rutamenyekana, bavuge 2 cyangwa 3 badasaga, kandi bavuge bakurikirana, umwe asobanura. Ntabwo ngewe nzaza ngo rarara ngo Imana iravuze. Iyo ni komedi, icyo ni kinamico, icyo ni ikimenyetso byo kwimura ibyo ari kuvuga no kurabuza umutwe.
nta mana yavuganye nawe, nta munsi n'umwe Imana igeze ivugana n'abantu muri batumva. Ntabwo Imana twizera ari injiji, ntabwo Imana twizera Imana itazi Ikinyarwanda ngo ivugane n'umunyarwanda iri kubwira undi munyarwanda imutumyeho. Imana yagutumye ku munyarwanda, izi bibazo byo munyarwanda, izi Ikinyarwanda nirangiza igenda ikuvuga mu gifefeko. Iyo nicyo nikigirwamana. Iyo ntabwo ari Imana twizera, iyo ntabwo ari Imana ishobora byose. Imana ishobora byose izi Ikinyarwanda. No ku munsi wa Pentekote nicyo cyabaye. Kandi hano biri kutubwira ngo n'umuntu Herode Pawulo yavuze ngo umuntu ntabwo urutame asabwe ahabwe, nta nubwo wowe wiha asabe ahabwe kurusobanura. Ntabwo rero wabyiha. Pawulo ageze fatanga conclusion agaragaza ibikwiye kuba mu materaniro y'abantu bateranye, nihavuga umwe cyangwa babiri ageze aho yagera ngo none niba ntawe gusobanura uhari, uvuga ururimi rutamerikana acecekere mu iteraniro, acecekere. Reka nsome aya magambo ngo yumve neza utazavuga ngo ni ibyagenwe. Reka mbere kuri 10:10. Indimi zo mu isi nubwo ari nyinshi zite nta rudafite uko rusobanura. Indimi zose zo mu isi Pawulo avuga indimi. Ikindi hano mu iki gice cyose Pawulo mu rurimi rw'Ikigiriki ariko ijambo ryitwa glossa. Glossa ni mu rurimi. Ibi by'ibifefe kuvuga ni glossolorira. Nta hano glossolorira ikoreshwa. Haba koresha glossa avuga ngo Pawulo avuga ururimi kandi avuga indimi zo mu isi. Niba mvuze Igifaransa, Icyongereza, indimi zivuze hagombye kuba ari gusobanura. Niba ari igifefeko rero icyo umuntu akigumane ku giti cye. Ariko nivuga ururimi rwo mu isi ngo nta rurimi rwo mu isi ntabwo rudafite uko rusobanura. Pawulo agerageza yitanga avuga ngo iyo nsenga mu rurimi rutamenyekana umwuka wanjye urasenga, ariko ubwo ubwenge bwanjye ntibugira icyo buvuga kuko nawe byaba ariko ntababizi. Ariko yavuga ngo nuko none ngire nte nzajya nsengesha umwuka wanjye ariko kandi nzajya nsengesha ubwenge. Muri make Pawulo avuga ngo nzasengesha umwuka ariko sengane n'ubwenge. Bivuze ngo nzasenga ibintu byumvikana, ntabwo nzasenga ibintu ubwenge bwanjye nabwo butumva. Nzaririmbisha umwuka wanjye ariko kandi nzaririmbisha n'ubwenge. Hari abantu bashaka gufata ibintu by'Imana bakabigira ngo n'ibyo Imana yabigize ngo yabishira ngo abanyabwenge ngo yakoze ngo abaswagwa koze isoni abanyabwenge. No, abita abanyabwenge. Hariya Pawulo ni ikindi kintu yarakuvuga, yarakubwira abagereki bigiraga abahanga bagahinyurana n'undi by'iyobokamana. Nuvuga ngo kwizera, ijambo rivuga ngo kwizera mwongera no kumenya. Ubwenge bujyana no kumenya. Kwizera n'ubwenge birajyana. Ntabwo tuzagira kwizera tugira kumenya Imana ari ngo tuberwe no kubisobanura. N'ubwenge birajyana rero. Nukugira ngo usobanukirwe neza yuko impano y'ubuhanuzi itandukanye n'ubujiji. Impano y'ubuhanuzi itandukanye n'ubujiji. Umuhanuzi ufite impano yawe n'Imana ntabwo ahanura mu rurimi abantu batumva. Nta nubwo abwira abantu kuko Imana iyo muhaye ubuhanuzi ibizumuriye vuba. Niba Imana yatumye umuntu kuri nge iranze, ntabwo wa muntu azaza kubaza ngo mbese pase yori ninde ngo mbese wateye gute hoya. Kandi Imana yakuntumyeho, Imana iranze. Niba Imana yakuntumyeho irakwereka aho ndi, iraba yakunyeretse ngewe n'ibyanjye yabikubwiye. Ntabwo uraza no guperereza rero nguze mu iteraniro ngo none hano ngo harimo ngo abantu bameze gutya hoya. Ntabwo ari ubuhanuzi. Ukuntu kuraguza umutwe. Ubuhanuzi buri specific. Ubuhanuzi ntabwo bugenda bukata amakorosi, buza butaziguye, buza buvuga umuntu uwo ari we, uw'Imana yatumyeho. Kandi ikindi Imana yagutumyeho ni we yatumyeho. Imana yatumye ku iteraniro ryose ni iteraniro ryose. Ntabwo rero umuntu azageza ngo aprofite mu iteraniro atanye abakina ubusukoroje abateremo ubwoba. Noneho wowe uhagurukiye, wowe wagize ubwoba uhagurukiye ati aha aragaragaye, kandi we yaje abateramo ubwoba. Umuhanuzi nyawe Imana yatumye niba yagutumyeho araza kubwiraho ku giti cyawe. Nta nubwo azaprofita ngo aguprofite uri mu iteraniro ngo agutere ubwoba mu iteraniro. Azagusanga mu rugo, azagusanga mu murima, azagusanga uri wenyine akubwira ubuhanuzi bwawe ubwemere cyangwa ntubwemere. Kuko nabyo turaje tubirebe. Icya gatanu cya nyuma turasoreza ni uko umuhanuzi nyawe wahanuye ahanura Imana yemera ko ubuhanuzi bwe bugenzurwa. Nabyo dusomye hariya hepfo. Ariko hano ndagira ngo tubanze dutandukanye kuvuga mu ndimi zitamenyekana n'ubuhanuzi. Indimi zitamenyekana ntabwo zibereho itorero, nta nubwo zemerewe gukoreshwa mu itorero. Ni izigomba gukoreshwa n'umuntu ku giti cye. Pawulo yabivuze neza ngo umuntu yinjiye mu iteraniro atazi Imana agasanga muri kuzi yabita abasazi, yavuga ko musazi, kandi koko byaba ari ubusazi. Kuko icyo tubereye no kubwiriza abantu Yesu bakamumenya. Ntabwo twabwiriza abantu Yesu rero mu rurimi batumva. Nta nubwo hanura umuntu muri batumva waba ujye kumutezamo urujijo. Ubwo rero icya kane kikubwira umuhanuzi w'ukuri ahanura mu rurimi rwumvikana, kuko iyo mpano y'ubuhanuzi bwe yubahiriza gahunda y'ijambo ry'Imana. Umuhanuzi w'ibinyoma kenshi akoresha icyo bita performance,
azavuga indimi, azikebagura, azikuba hasi, azikubita hirya no hino nk'abahanuzi ba Bayali, nk'abandi bose b'ibinyoma, babandi bacusaga amahembe bakabyina bakagira ute, ni gutya akora. Bakora n'ubundi nka performance z'abaragura z'abacuragura, nabo niko bakora. Ariko umuhanuzi w'Imana ntabwo ategereje kugutitiza, ntabwo ategereje kugukubita hasi, ntabwo azagutera ubwoba ngo ndabivuga. Nta nubwo guhanura no kurondora ni ibintu bibiri bitandukanye. Kuko izo ni izindi mpano uzareba, hari n'impano yo kurondora imyuka. Niyo mpamvu njya mbwira abahanuzi bavuga ati niba wemera ko umuhanuzi, ujye wemera ko hari n'abantu natwe Imana yahaye impano yo kurondora imyuka, tukamenya ngo uyu muntu ibyo ari kuvuga ari kubeshya, n'uyu ibyo ari kuvuga ari kubeshya. Rero niba uri umuhanuzi, wemera kugenda kuri gahunda y'Imana n'ijambo ry'Imana. Ubuhanuzi nyabwo buvuye ku Mana buza mu rurimi abantu bumva, buza mu rurimi abantu bumva, kandi buza bugenewe umuntu ku giti cye, kuko umuntu Imana iramuzi. Kandi Imana niba ari ubuhanuzi bw'itorero ni ubw'itorero, niba ari ubuhanuzi bw'igihugu ni ubw'igihugu, ariko niba ari ubuhanuzi bw'umuyobozi w'igihugu cyangwa se w'akarere ni uw'akarere. Wishaka gufata ibintu bivangavanga. Rero umuhanuzi w'ibinyoma aravangavanga, agateramo abantu ubwoba n'urujijo, kuko nawe ubwe aba atazi ibyo ari kuvuga, aba yacanganyikishijwe n'imyuka ya Satani kumukoresha, cyangwa se n'inyungu ze ku giti cye n'inda nini, kuko abenshi n'abahanuza inda, hari abantu benshi bahanuza inda ahantu kugira ngo agire amaramuko, abo nabo bariho. Niyo mpamvu uzasanga nakubwiye ngo abantu benshi biruka bajya mu mijyi, biruka bajya guhanura abakomeye, biruka bajya guhanurira ku mateleviziyo na hehe, kugira ngo bashake views bagaragare. Ariko umuhanuzi w'Imana ntabwo akeneye views. Umuhanuzi Imana yatumye ntabwo akeneye kujya kuri YouTube. Oya, umuhanuzi ujya kuri YouTube, uwo muhanuzi ubutumwa ngo bunuza bwa YouTube, abenshi ni abanyabinyoma, ntibazakubeshya, kuko ni views ziri gushaka. Ariko umuhanuzi watumwe n'Imana aza abo yatumweho. Yatumwe ku itorero ry'ibonakara rijyaho, yatumwe ku muntu utuye mu cyaro arajyayo, yatumwe ku muntu uri mu musozi arajyayo, yatumwe ku muntu uri mu businzi cyangwa mu busambanyi arajyayo, kuko hari ibintu bibiri ubuhanuzi bukora. Ubuhanuzi bereye ibintu bibiri. Ubuhanuzi bereye guhanura abantu, guhanura nubwo ni ukuguhana, rero kuguhana bakagukora mu byaha. Uvuga ngo ubuhanuzi bwa mbere ni ukubwira ibyaha uri gukora ukabireka. Ubuhanuzi bwa kabiri ni ukugufasha gusobanukirwa ijambo ry'Imana n'iby'Imana n'imigambi y'Imana ifite ku buzima bwawe. Ibyo ni byo bintu bibiri ubuhanuzi bugamije. Ni ukugufasha kwihana ibyaha ukabireka, buguhishura ibyaha byawe, cyangwa se ingaruka ibyaha byawe bizakugiraho, cyangwa se bukwereka imigambi Imana igufiteho mu bihe bizaza. Imana izakubaza ubuzima naguhaye, ubutunzi naguhaye, imbaraga naguhaye, wabikoreshe gute umesha icyubahiro. Nicyo rero icya kane kizakubwira abantu z'ibintu. Icyo cya gatanu nacyo kiraharika ngisubizeho, ni ikikubwira ngo umuhanuzi w'ukuri yemera ko ibyo yahanuwe bigenzurwa. Umuhanuzi w'ukuri yemera ko ibyo yahanuwe bigenzurwa. Ntabwo akubwira ngo ndabivuze ngo byemere, ngo utabyemera akazi kawe urahita upfa. Ntabwo agutera ubwoba, araguhanurira arangiza akakubwira ati ubwo butumwa ni ubwawe, asigaye ni wowe urahitiramo. Ntabwo akubwira ngo byemere, niba utabyemeye uri umwe, wowe urapinga, wowe urahindura. Reka twumve ijambo ry'Imana hano icyo ryavuze. Baravuga ngo iki? Ariko nihaba hariho usobanura, ubwo ni ururimi, n'abahanuzi nabo 29, urwandiko rwa mbere rw'Abakore 14:29, n'abahanuzi nabo bavuge ari babiri cyangwa batatu, abandi babigenzure. Abandi babigenzure. Twe turi mu gihe abantu badashaka ko ibyo bahanuwe bigenzurwa. Urabwira umuntu ati wazanye ubutumwa mu itorero, ubwo butumwa butubwire tubwumve niba ari bwo. Guhoya ngo ngewe Imana ngo yantumye, nje ndi mushumba w'itorero, umuyoboye umukumbi. Kandi ijambo ry'Imana ngo bashumba muragira umukumbi nk'abazawubazwa. Warangiza ngo uzanye ubuhanuzi mu itorero ngewe ukanga ko manza kubwumva. Niba udashaka kubwumva ngo mbigenzure, menye ko bikuri intama zanjye, uri kubijyana hehe? Iyo Mana yagutumye, Imana igira ubwoba, Imana itinya Pastor Yoris, Imana itinya abashumba se? Ntabwo Imana itinya abashumba. Ntabwo Imana itinya ko abantu bagenzura ibyo iri kuvuga ubushake bwayo. Iri jambo ry'Imana niyo mpamvu ryanditswe, ni ukugira ngo abantu barisesengure, babyemere cyangwa babyange, kuko n'ubundi ku mperuka hazaba abemeye n'abahakanye. Rero niba uri umuhanuzi w'ukuri, umuhanuzi w'ukuri aravuga ibyo Imana yamutumyeho, abandi bakemera ko babigenzura. Ariko umuhanuzi w'ibinyoma azakora uko ashoboye kose ntimugenzure, ntimunashaka no kumenya ibyo avuze. Nimuntu amubaza ngo uri muntu ki, ubuhamya bwawe nubuhe, uva muri Leta za Muhoya, ngo ibyo ngiye ngo nabyo bindeba, ngo urwandiko ngo rw'itorero ngo ntacyo ruvuze, ukigenza urwandiko rw'ijuru reka ngubwire. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muzamenyera ku mbuto zabo. Tugira aho tubatizwa, tugira aho dushyingirirwa, tugira aho bazaduherekeza. Kuki ariko abantu iyo bageze gushyingirwa bashaka bajya ababashyingira, bahagera gushyingurwa bagashaka ababashyingura, ariko hagera kugenda kuri gahunda y'itorero bakabyanga, niba atari umwuka wa Satani.
ngo urabona ngo itorero ry'Imana riri mu ibanga. Itorero ry'Imana riri mu ibanga. Ijambo ry'Imana ngo tuzamenyera ku mbuto zabo. Iyo uri mu itorero ry'Imana imbuto zawe ziragaragara. Ijambo ry'Imana ngo Matayo 5 usome hepfo, Yesu yagize hepfo aravuga ngo muri umunyu w'isi. Umunyu nukayuka bizaryo muri umucyo. Nuvuga ngo umuntu uri mu itorero rya Kristo aragaragara. Imbuto ze ziramuka urukundo, agakiza, kwihangana, kugira neza. Ibyo iyo bifite tuba tukubona. Kandi urere ibyo uberwa mu itorero. Niyo mpamvu n'abashumba bavye ngo bashumba muragira umukumbi nk'abazawubazwa. Murakandi ngo murekure ukuntu n'amasaka bino bamumukumbi. Kuko rimwe na rimwe n'ijambo ry'Imana rizagusanga ukizwe. Ariko iyo mu misozi no mu mihana wiruka n'uguhunga inyigisho nzima nukuya ngo ahubwo ukurura abantu ukurema ibice. Kuko twabonye ko umwuka wa kamere urema abantu ibice. Niba abandi barimo ibice bakavuga ati haramwe nta mwuka w'Imana hari haramwe mwongera kujya kwasengera, ntashake ko abantu bamenye ukuri. Ngewe ntabwo nabuza umukristo kumva ukuri. Ntabwo nabuza umukristo ngo mvuge ngo ngiye mfite ubutumwa Imana yampaye ngo none ubutumwa ngo bugeneye aba ngo kandi niba ari ubutumwa bw'umuntu ku giti ndasanga umuntu ku giti cye. Ariko niba ari ubutumwa bw'itorero ndabubwira itorero bice no kumushumba w'iryo torero ameze nk'urushya. Nadamu urushya ni akazi ke ndabireka ko naho ndajya kurwara. Kuko ijambo ry'Imana ngo byose bikorwa muri gahunda. Ibintu bitanu byagufasha kumenya ko ubuhanuzi buvuye ku Mana. Icyambere, ubuhanuzi buvuye ku Mana buhabanya n'ijambo ry'Imana. Icya kabiri, ubuhanuzi buvuye ku Mana buvugwa n'umuntu wera imbuto z'umwuka. Icya gatatu, ubuhanuzi buvuye ku Mana burasohora. Icya kane, nuko umuhanuzi watuwe n'Imana avuga mu rurimi abantu bumva. Icya gatanu cyo dusoroje, yemera ko ibyo yavuze bigenzurwa. Yemera ko ibyo ahanura bigenzurwa. Ntabwo ashyira iterabwoba, aremera ibyo ahanura bikagenzurwa. Tumwe bikomeye rero bene data, tumwe bigoye. Reka ijambo ry'Imana uko twatangiye tugira ngo tugenzure imyuka yose, nakugira inama yo kugenzura imyuka yose. Abahanuzi bahanura bose ntabwo ibyo bavuga bivuye ku Mana. Harimo n'ab'ibinyoma kandi ni benshi, kandi bagenda bigira nk'intama ariko ari amasega. Tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ese bagira urukundo? Ese bagira kwihangana? Ese bagira kugwa neza? Ese bagira amahoro, bagira umunezero, bagira ibyishimo? Cyangwa niba abandi bishimye buzuye ubusambanyi, buzuye urwango, kuroga, gusinda, kubeshya, ishyari, urwango, amacakubiri, kurema abandi bice? Ese sibyo ubutumwa bwabo bugamije kugeza abantu? Niba ubutumwa bwabo bugamije kubaka umurimo w'Imana bushingiye ku ijambo ry'Imana, ariko n'ubutumwa bwabo bugamije gusenya, nuko buhabanye n'ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha kandi Imana ikomeze kubashoboza kumenya ibihe turimo no kugenza ibihe turimo. Reka dusoze dusenga Imana. Mana turagushima, tugire neza, ukore ku maso y'imitima n'ay'umubiri tubashe kureba neza. Ijambo ryawe rituyobore tubashe kugenzura ibihe turimo, tugenzure n'abantu. Ugize neza rero ubuntu n'imbabazi zawe bikomeze kuri twebwe none iteka ryose cyubahiro cyawe. Amen. Imana ibahe umugisha.